Shalom, shalom. Ndabasuje mwese mu izina ry'umwami Yesu Kristo aho muherereye hose, ubuntu n'amahoro bye bibane namwe. Dushimye data twese uduhaye uburyo n'uyu munsi wo kugira ngo dushobore gusabana nawe mu ijambo rye, aduhishurira iby'amakuru n'ubutumwa bwiza butagira akagero. Ubutumwa bwiza ni bwiza, butwereka icyo Imana yadukoreye, ukatwinjiza mu yindi si nshya yaturemeye mu gihugu cyitwa muri Kristo Yesu, aho dukangukira tumenyera ko ubuzima bushya bubonerwa muri Yesu Kristo ari igikorwaho kandi ari ukuri. Aho ubuzima tuba ari ubuzima bw'abababariwe, abejejwe, abahamagawe, abatunganijwe, abahawe ubutware, abahawe ubushobozi. Ndagusengeye mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo ibyo bintu ubimenye. Menya uko kuri, hishurirwa uko kuri, sobanukirwa uko kuri. Ndagusengeye kuri inshuro, cye kuba ikintu umenyereye, ahubwo kibe ikibyutsa ubuzima bwawe bwose ngo bugendere mu mwuzuro n'umucyo wahawe. Ntubeho munsi y'urugero washyizweho, ahubwo ubeho ku rugero washyizweho. Mu izina rya Yesu Kristo. Dufite andi mahirwe munsi wa none gusobanukirwa neza. Turi kwiga mu Bakorinto ba kabiri igice cya gatanu mirongo cumi n'icyenda, batubwira ngo uko muri Kristo arimo Imana yinjiye n'abari mu isi, ntiyaba ikibabara y'ibicumuro byabo, kandi noneho yatubika ijambo ry'umwuzuro. Uyu ni umugisha ukomeye cyane. Hari abantu benshi bagiye kwiga ku ishuri. Uzi iyo ugiye ku ishuri, hari ibintu wiga ku ishuri. Wiga amasomo ajyanye n'amahitamo yawe cyangwa ibyo wumva wahisemo kwiga, kuko ntabwo abantu bakwiga ibintu byose. Mu by'ukuri bafite ubushobozi bwo kubyiga byose, ariko abantu bahitamo igice runaka biyumvamo cyane cyangwa bumva bakoreramo cyane kurusha ikindi. Iyo umaze kwigishwa, iyo umaze guhabwa ubushobozi kubakwa, n'iki gikurikiraho? Uvayo, icya mbere ibyo bintu bikakugirira umumaro, icya kabiri bikagira n'abandi umumaro. Iyo umuntu avuyeyo akaba azi guhanga cyangwa ashobora gukora umurimo runaka, atanga serivisi runaka, birumvikana ko bimugirira umumaro ku ruhande rumwe, ariko bikagirira umumaro n'abandi bose ari gufasha. Ngira ngo icyo kintu kirasobanutse. Iyo tumaze guhabwa ubu, iyo tumaze kungwa n'Imana, tukezwa, tugatunganywa, tukababarirwa, tugahabwa umugisha, tugahabwa ubutware, tugakundwa, tugakundwa kazi, tukazamurwa, tukicarana nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka, tukimana nawe, murumva n'iki gikurikiraho? Nuko icyo kintu twahawe kikugirira umumaro wowe nkawe bwa mbere. Icya kabiri, nuko icyo kintu wahawe cyagukorewe kigirira umumaro n'abandi. Ubu ni nuko bikora. Kubera iki? Kuko nturi mu isi wenyine, uri hamwe n'abandi bantu. Ibyaguhawe byose ni ukugira ngo bitagufasha gusa, ahubwo bifashe n'abandi. Imwe mu ntego n'impamvu y'imiryango itwigisha kubaho ntubeho ko bwawe. Iyo abantu baba mu muryango, uvumbura ko atari wowe wenyine, hari n'abandi
bakeneye ibyo ukeneye bakwiye kugerwaho n'ibyo byiza bikuzaho. Umuryango ubundi ni igicumbi cy'imyitozo myiza cy'uko ubuzima bwuzuye bukora, ubuzima butari ukwikunda ahubwo ubuzima bwo gusabana no gusangira, ubuzima bwo kudatekereza ko ari we wenyine ukibuka kwa rundi. Niba ari umwana atekereza ababyeyi, niba ari ababyeyi batekereza umwana, niba ari abana batekerezanyaho. Mbese icyo kintu cyitwa umuryango kidufasha kubaho ubuzima butari ubwo kwikunda ahubwo butekereza ku bandi, ni igihamya cy'urukundo ruri gukora hagati muri uwo muryango. Aho umubyeyi yakira urukundo ruva ku bana, abana bamaze kwakira urukundo ruva ku babyeyi, abana ubwabo bakundana hagati yabo, ndetse icyo kintu kiri kujya imbere ni ikintu cyiza cyane, kuko kitutoza, kitwigisha ko utariho nkawe, uriho no ku bw'abandi. Buri wa mu muryango ubona imyitozo myinshi myiza ikuzana mu murongo w'icy'ubutumwa bwiza butwigisha, kuko butwereka urukundo twakunzwe, butwereka imbabazi twahawe, byatwuzura tumaze kubihabwa, natwe tukabisangiza abandi cyangwa akaba ari byo tubaho. Uyu ni umuhamagaro rero ukomeye, ni umuhamagaro ukomeye bakundwa, ndi kongera gusubiraho cyane. Nshaka kuhava ngo umwuka w'Imana arambwira kuhagarukaho ngo kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Uwo ni umurongo wa 19 gika cya nyuma turi gusoma kuri uwo murongo w'Abakorinto ba kabiri igice cya 5. Kuki iki kintu ari ikintu gikomeye yatubikije ijambo ry'umwuzuro? Nashoje ubushize mvuga ngo niba ubutumwa bwiza butazwi cyangwa butamenyekana cyangwa ibintu runaka byinshi bidakora cyangwa bidahinduka, si ukubera ko Imana itabikoze, ahubwo ni uko wowe ntacyo wakoze. Mbese ndi kuvuga ngo wamaze guhabwa byose, wamaze kugaburirwa, wamaze guhuzuzwa, wamaze kwezwa, wamaze guhabwa iki, wamaze guhabwa kiriya, igisigaye ni iki? Igisigaye ni iki? Yesu yatoje intumwa 12 amaze kuzitoza, ni iki cyakoze? Yarazitumye. Uri kumva iryo jambo, intumwa arazituma. Uyu munsi Bibiliya ivuga ngo tusa naho turi intumwa mu cyimbo cya Kristo, ngira ngo icyo ngicyo dushobora kukibona ku murongo ukurikira, ushobora kusoma kugira ngo wumve nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo, ndetse bisa naho Imana ibinyengera muri twe. Turi intumwa mu cyimbo cya Kristo. Uri kumva icyo kintu? Turi intumwa mu cyimbo cya Kristo. So kubitswa iryo jambo ry'umwuzuro turi, kandi Pawulo naga bivuga nk'aho hari abantu 12 yabwiraga gusa cyangwa intumwa nk'uko tuzitekereza, abapotre, intumwa nk'izo, no, ari kuvuga umwana w'Imana wese. Ibyo by'abapotre, abigisha, ni mu rwego rw'ubuyobozi uko bwashyizweho n'Imana, donc plasma ya leadership mu bijyanye n'ubuyobozi. Ariko ku bijyanye n'inshingano z'ubutumwa bwiza no kubugeza ku bandi, ibyo nibiri mu biganza byabo bonyine, biri mu biganza byacu twese, wowe nanjye. Fata abo bantu nk'abatoza, batekereze nk'abatoza, wowe wibone nk'umukino. Ari umutoza agira uruhare mu mukino, n'abakinnyi bagira uruhare mu mukino. Niba umutoza gutoje, si uri bukine, nawe urakora uruhare rwawe rwitwa gukina. Iki kintu ndagira nkwereka abantu benshi ntibakoze inshingano zabo, niyo mpamvu ibintu bitahindutse cyangwa bitaba. Ndagira ngo numvikanishe ko Imana atari uko itakoze, si uko Imana itabisoje, si uko Imana itafite icyo yakoze ku buzima bwawe, ahubwo wowe ntacyo wakoze mu isi yawe. Warabyigumaniye, wenda urugero, ntabwo se wabyigishwa cyangwa wasobanuriwe ko ibyo bintu bikureba, ntabwo wamenye ko ari inshingano zawe, ntiwabikoze, ntiwabyitayeho se, cyangwa se wabwiwe ko ari iby'undi, cyangwa se warabyanze ku giti cyawe kubikora umaze no kubimenya. Uyu munsi naje kukwihishurira no kwigisha ko Imana itubwira ngo dufite umurimo wo kuyunga n'abandi. Twe gutekereza ko urukundo rurubamo kwikunda, oya, urukundo ndavuga ngo ntirutekereze ikibi ku bantu, rwishimira ukuri. Uzi ikintu kirunezeza ni ugufasha abandi, ni uko ibyo ufite utabyihererana. Ye, tekereza iki? Niba waragiye mu ishuri ukiga,
we kubirebera gusa mu mafaranga ngo wishyuye bakakwigisha birebere no mu bushake bw'abafashe ibyo bize bagashyiraho ishuri bagategura kugira ngo nawe babikwigisha kuki batabyihereranye umuntu ashobora kuba atazi kuvura bakamwigisha bakamutegura bakamutraining bakamuya amahugurwa bakamwigisha akageraho ibyo binakabimenya reka nkubaze niba hari ikintu uzi gukora uyu munsi wa none icyo kintu uzi gukora mu buzima bwawe bwa buri munsi hara uburyo wakize icyo uko wakize uwakikwigishije nyine yagize uwo mutima wo kukikwigisha yarakigusobanuriye yafashe umwanya we arakikwigisha haba ari ishuri yaba ari umuntu ku giti cye uri kubona iyo hazaho kuba kwikunda ngo umwabyisigaranire nawe ni wari kubuza ibyuzi turi kubona uyu murimo wo kuyunga n'abandi uraduhabwa abantu baramutse babayeho mu kwikunda gusa ntibagire uruhare mu gufasha abandi mu kubaka abandi mu gutanga ibyo bafite mu gusobanura abandi ibyo bahawe ntibizamenyekana si uko ibyo rero Imana ngo itabikoze cyangwa ngo bahamagare basenga Imana ngo ize ibikore na Imana iri buze gukora kandi yamaze kugikora Imana yatanze ubumenyi Imana yatanze ubushobozi Imana yakujuje ubwo ikujuje ngo ubigende gute inshingano no kugira ngo nawe ugire undi muntu uwuzuze wabikora ukoresha ubutunzi ufite ukoresha umwanya ufite ukoresha uburyo ufite ukoresha impano ufite ukoresha icyo wahawe cyose kiri mu bushobozi bwawe gituma n'undi muntu wese aya makuru amugeraho niba uryama ugasinzira ukumva ntacyo bikubwiye uri kure y'ukuri niba uryama ugasinzira ukumva ibi bintu ntacyo bikubwiye kubundi abayeho nabi wowe hari ubyo wamenye uri kure yo kumenya ukuri nta muntu n'umwe umenya ukuri n'umwe wumva adashaka kugusangiza abandi Yesu yahuye na wa mugore ahuye n'umugore kuri rya riba mu gice cya kane Yohana batubwira ko yari yaje kwivomera umunsi yamenye ko Yesu ari we Mesiya yataye n'ibivomesho bye arirukanga ngo ajya kubwira abandi ngo muze murebe umuntu wabwiye ibyanjye byose nta muntu n'umwe uhura na Kristo by'ukuri ubyihererana niba ubyihererana hari ikibazo gikomeye ndagira ngo nkumvikanishe inshingano zawe urumva kenshi tuvuga icyo niki Imana yakoze nibyo ariko noneho intego yabyo ni iyihe nyuma y'uko ibigukoreye bisoze birangire gute ese bisoreze kuri wowe cyangwa bisoreze ku bandi nkuko navuze niba winjijwe mu muryango w'Imana ubyibuka ibi ntabwo uri muri uwo muryango wenyine nkuko natangiye mvuga ni kimwe mu byiza by'umuryango twigisha kutabaho twikunda wibuka ko hari n'undi muvandimwe wawe wibuka ko hari n'undi muvandimwe wawe ibyo byiza byakugeza ukabimugeza ukamuhamagara ukamwira uti hari ikintu cyiza nabonye ndashaka ko tugisangira uri kubona impamvu bikora gutyo ni nuko nyine mu muryango mbavandimwe ntabwo kwiye kuba ukurura wishyira ubusambo ntibukora mu bwami bw'Imana ntibukora mu gice cy'ubutumwa bwiza ntibukoreramo kuko icyo ni ikimenyetso cy'ibura ry'urukundo aho hantu nyamara Imana ubwayo ni urukundo bivuga ngo Imana ntihari ibyo bintu ntibirimo ibintu bitari mu rukundo Imana ntibirimo bakundwa ndagira ngo nongere ngo byutse kandi ngo ukangure uyu munsi wa none kangukira kumenya ko ari umurimo wawe kunga abantu n'Imana kugira icyo ukora kugira ngo babimenye kugira icyo ukora ko Imana niwe ishaka gukoresha ubyibukuri inzu ye uri amaboko ye uri ibiganza bye uri ubuturo bw'Imana ntabwo rero uri ubuturo bw'Imana uri umuyoboro uri igiti cyatewe hafi y'umugezi uri igisubizo uri umucyo uri umunyu ntibishoboka ko umunyu ubaho ukanezezwa nawe ubwawe umunyu uryoshya ibiryo niba uri umunyu waje kuryoshya ubuzima bw'abandi yaduhaye umurimo wo kuyunga n'abandi yatubikije ijambo ry'umwuzuro ni ryo jambo ngisobanura kugira ngo habeho gukanguka benshi baretse izo nshingano cyangwa se nibita kuri izo nshingano aho uri hose niba ubutumwa buri kukugeraho uzi icyo bivuze ndi gukora inshingano mfashe uwo mwanya wo gufata izo nshingano kugira ngo mbikugezeho nawe bye kuba ibikugarukiraho gusa menya ko ari inshingano wahawe nyuma yuko
umaze guhabwa ubwiyunge. Shalom shalom. Yanshi.